Nago nago nikinye ariko nk'abantu twiganye barabizi. Birete buriye. Eh, buriye ase niyo na wa kabiri nutse nyuma subwo sinaba narushije umwe. Ukuri ntako wabutagize. Erega kwi no kwigukarangiza. Uzi kujya gihembwe gishiruza? Amakaya araremera nshuti yanjye. Uzi kubona wakinanye na Fabiola? Ni nko gukinana na Cristiano cyangwa Messi. Umureba go kavuga uti No, no, ndagakaciye kigamo. Mama. Anje bayi cyamamari. Utibiciye. Ati ndo. Yehore. Cyabirangije nasohoka menya hano wabonye ko nageze. Ubwo ibitabo byandemere ariko ishuri ndakeka nararyugamyemo narigezemo. Uyu mwaka donda ukandagiye. Ntuzanagaruka. Muri filime ni sawa ariko ahandi. Yeye mbega umwaka we umwaka ukwiriza mu rugo. Bigapfa koko. Umwaka watumye abapapa banywa igikoma uwo mwaka urawuze indama zanjye yaraziteye iginyo uyu munsi nagiriye ubuntu bwo guhura n'ibyamamare koko ndi ruhande buryo bwanjye yitwa amazina ye nago ndi buyavuge yose ahubwo reka mvuge iringiri yitwa Rufonsine umeze gute meze bon akusibye Rufonsine ndi naya ayubwite ayababyeyi ni uwimpundu Sandrine. Sandrine uwimpundu. Rene uwimpundu. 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 Ngize kuvuza uwimpundu. No. Uwimpundu Sandrine. Yeah. Okay, good. Yitwa uwimpundu Sandrine aka Rufonsine buryo yarafashe. Sara abantu bakita Rufonsine. Benshi cyane. Ibyo ryafashe. Nago mbiza ariko abantu benshi bakunda kwita. Rwamagaye wumva umeze nye biranshimisha kuko naryo ni ryanjye ryagiye mu yandi uyu mpundu Sandrine aka Rufonsine ni uyu munsi turi kumwe ne tujye kuganira ni ikiganiro kitari gitoya ariko nayo kitari kinini cyane utaza kujya uri burambirwe tujye kuganira kuri kariyeri yawe muri filme tujye kuganira ntago navuga ngo ni nini cyane ariko nawe uri umwe mu bakinnyi bashya bamaze gufata izina rikomeye ku buryo umuntu atagenda gutyo gusa ntacyo akubajije ibintu bya filime bitangiye rya natangiye umwuga wa filime muri 2009 kuva 2009 wari uri muri filime ndi kurya rege ariko imana ikura ibintu koko none biciyemo 2020 ndi gutigita yi nagarivu imyaka myinshi cyane irenga 10 watangiriye muri filime niba uyibuka filime rero natangiriyemo yarahiye ntabwo yasohotse yitwa ntawamenya ariko yarasohotse ariko umenya yaragarukiye mu mudugudu yari uy'umutipe bita Clema sinzi ko akiba no mu bintu bya sinema menya yarajyanye nayo niyo winjiriyemo bwa mbere utangira kujya imbere ya kamera yego icyo gihe wari wangana gute wari mukuru wari warangije kwiga imyaka ushaka ko nivuga imyaka nabanyumvise naga imyaka yo nayivuga ariko ibyo aribyo byose nari muto nari muto ukiga ya nari nkiga icyo gihe se primary no secondary nko mu wa mbere oya mu wa mbere se menya ari mu wa gatandatu niba ntibeshye wari ukiri prime abandi ibintu wakunze ukiri muto cyane narabikundaga abahanga rero bo kubara imyaka buriya mutekereze nk'umwana atasibiye akiga yageze mu wa gatandatu primaire abafite ingabo munahita mumenya Rufonsine afite nababwiye ariko nshobora kuba narigaga mu wa mbere cyangwa se mu wa gatandatu mbashize hagati ni mukeraga abanyamakuru muri abanyabwenge utangiye filime yiga muri primaire mu rugo babyakiriye gute Rufonsine ntabwo babyanze cyane cyane yuko nari njyanywemo n'umuntu mukuru kankwanze ukina mu runana niwe wanjyanye filime ya mbere nakinnye niwe muntu wandangiye aho njya gukina ari muziranye ni umufamiliye reka tubyite shangazi nk'uko bivuze najyaga nkunda kubimusaba cyane amubwiye ati wazambabare nanjye nkajya kugerageza biriya bintu uko mbona nabibasha no muri filime ko icyo gihe nabwo yarazikinaga njye rero
arambira ati umunsi umwe nzakwereka aho njya gukina ngira n'amahirwe njya kubikora barambira ngo turabona ubizi nubwo byahiye nyine yabibwiye mu rugo cyangwa niwe yabibwiye ni nge yabibwiye n'umu producer nyine w'iyo filme nawe niko yambwiye cyo gukina mu rugo batabizi oya nacyo babizi nago nakora iryo kose wajya gukina ikintu kizasohoka ni nko kuvuga ngo uratwise ngo urayihishe hari ubundi uzabyara bakabibona Okay, ni wewe wabibwiye mu rugo cyane kankwanza wabikuvugiye. No, nahoraga mbimusaba n'ubundi no mu rugo narabibabwiye. Rero nge mfite umubyeyi nago ajya kunda gukumira ikintu umuntu yiyumvamo. Arakubwiye ati genda ubikore nibicamo sava. Ariko nanone ntiyagushyigikira mu bintu bibi. Iyabona utubahiriza nyine cyane cyane icyo gihe narigaga. Mu ishuri byagendaga neza ntago rero yari kumbangamira. Nago nikinye ariko nk'abantu twiganye barabizi. Birete buriye. Buriya se niyo naba uwa kabiri nutse inyuma subwo sinaba narushije ubumwe. Ni ukuri ntako waba utagize. Erega no kwiga ukarangiza. Uzi kujya gihembwe gishiruza. Amakaye araremera, nshuti yanjye. Araremera. N'inkoni za mwarimu watsinze. Noneho gukererwa. Reba noneho bigere muri mate, we data umubare. Warayitinyaga ko nguki uziko n'ubu ushobora kumbaza ngo amafaranga nangaye kuko birasaba kubanza kubara kandi mbizi amafaranga ni mabi ndankubwiye ati wamfashije Yesu ukambarira kandi ari amafaranga ngewe mubarenda wuba well ugiyemo rero wiga muri premiere utangiranye na ujyanywemo na Kankwanzi ukinye filime ya mbere ntiyasohoka ntiwahise ucika intege ukavuga uti ibi bintu wamugana oya ntabwo nacitse intege njye narabikundaga cyane cyane ariko ntabwo nacitse intege narakomeje ndatigita nkajya nishakira n'ahandi biraga nkagira imana bigacamo ahandi ukabinginga se mwancishije basi n'umunota umwe muri kamera bikanga n'umufigira bikanga bakabikwiye madame ni nkandi wabikwimye wibuka oya ntabwo namuvuga taneza uwo muntu ndumva ari nkane oya rekari ukora se buri koko na estimate mana yanjye rekari neri wirisoma isago ndamusuje numwe mu bantu bagize impact nini muri mu iterambere rya filime by the way ko yazanye ibitekerezo binini binafasha kwagurira isoko bihumura abakinnyi benshi ni nayo mpamvu hari n'umuturanyi n'izindi zose zabayeho nawe hari uruhare yabigizemo niyo mpamvu tuba tugomba no kumuhaka ga credit mu kiganiro cy'umustari nka Alphonsine reka nigarukire hari aho bakwimaga no kuba umufigira filime ya mbere rero wakinnyi gasoka ari yakangahe muzo wakinnyi filime ya mbere ndakeka filime nakinnyi wenda zitabashije gusohoka ziragira nko muri eshatu za mbere ukina idasohoka zidasohoka indi filime rero nabashije gukinamo igasohoka ni filime yitwa Amahoro abahe yari narimo n'abastari ndavuga ati noneho ndagakaciye ati ndagafashe ariko biranga ndashya nanone yari irimo Fabiola irimo Didier Kamanzi irimo Karemera wo mu runana irimo na uriya mutipe wapfuye Mbamba yari irimo abastari n'abandi ntibuka hari ryari ubwo subwo ntabwo nabyibuka ni kera cyane wigaga nko mu wa kangahe nanone urongeho ya ntabwo nibuka umwaka nigaga uzi ko ari kugenda usatira imyaka yanjye birarangira nyivuze ntabwo nibuka uwo mwaka gusa hari kera urakinye rero iyo ngiyo nayo wari utangiye kuvuga uti noneho niyo ya mbere isohotse izasohoka ndahita nanagafata still biranze uzi ko nakinanye na Fabiola ni nko gukinana na Cristiano cyangwa Messi amureba gukavuga uti noneho ndagakaciye kigali nanjye mbaye icyamamare uti biciyemo ati nda yihorera birangije nasohoka nta n'uwabonye ko nagezemo kandi yaramenyekanye kandi noneho wumve nari mfite na Rory kazi ndi muri umuna wa Fabiola urumva icyo kintu ndavuga ati noneho ndatwitse ndimanukiye birangira batamenye kuri mba ndaseba avuga ati ariko bino bintu menya nera n'umwaka ubundi ubwo bati umubyeyi ati oya mama ni wa muntu ukunda kukubwira ati komeza nta kintu umuntu ageraho kitamugoye cyiza ntibibaho akajya kukubwira ati komeza uniga ari niga ngira gutya noneho ndanashaka dore ko biraza
ntugire ibintu umbaze ariko nivuye bone njye munwa n'ukuri n'ukuri kose do ntacyo mbaze none reka twikomereze ya gatatu rero babiciyemo ya gatatu irasohotse ari nyinshi ya kane ya ubuse ntago ndi ku ya gatatu zatangiye kujya zisohoka ntangiye kudasohoka nta muntu wajya gumenya cyakora ari filme yigeze gusohoka filme yitwa mukeba y'umuntu bita Jean Paul yo ndakeka arakoze akazi Uganda ariko Uganda niho nageraga za kisoro niho bajyaga kuzicuruza iyo rwose ndavuga ati wenda mbaye umustari hanze y'igihugu cyane nubwo mu Rwanda bata mu Rwanda niyo naca kuri botike ne bavuga ati uranikana reka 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 ndakomeza ndakukuza ubu maze gukina muri zingahe cyane nyinshi zirarenga 20 ukuri umuntu nzikera rwose filime 20 zirageramo kwiga rero nabyo ukajya ukina filime no kwishura ibigiye wize ibiki muri seconde turutangiye kunyinjirira oya ni gake gake nyine kubyama indi bike reka tubihagarika ibyo ndifashe bigenye n'amashuri nabyo urifashe nakubwiye ibitabo byandemere ariko ishuri ndakeka nararyugamyemo narigezemo nukuga ni hahandi nyine uvuga utubyibuze bameze nk'umuntu utararikandagiyemo nge narugamye nugamye mu ishuri ameze nk'uwagiye kuga mu rugendo nyine ariko urayarangiza ariko ndayarangiza ayisumbuye ariko se reka amashuri ni menshi mwese n'aya primaire si misa amashuri na primaire ni amashuri na secondaire ni amashuri ikingenzi nuko naryugamyemo ariko n'aya kaminuza n'ama nayo ni amashuri nayo wayugamyemo nayo narungurutsemo yumva mu makuru ndayumva mbona no kuri televiziyo bayacishaho rimwe na rimwe ariko buriya nanarisubiramo da byose ko ntawe bakumira reka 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 aza kuyarangiza rero mukanyivuza ingingo y'ingenzi uti naje no gushaka narashatse da oya nabyo mvuga ariko narashatse ariko siko urubatse cyane rwose na meta Alfonsi imeta se ni ngombwa imeta ni ku mutima ngo nuko twari tugiye guhura yagira ngo kandi uri kugira ngo Alfonsi narumazemo igihe gito imyaka 7 oya da 7 ufite umugabo ni umwana w'umuhungu ufite ingahe iyo imyaka 5 wow nsaba cyane washatse wararangije kwiga akose icyo kintu kwa cyo kiri kwishura ama nshaka kumenya nari nabwo narindi kwiga wari wararangije okay nama nshaka kumenya nyine ibyamamare muri rusange ibyamamare ene ugize gutya rero urakukuje kuva 2009 2019 2020 ya viziyo twavugaga kuva za 2009 ba viziyo ko iza mukoro uyu mwaka ndawuvumye ari watu wabaye mu cyamamare cyamamare ni ibi cyare zo zisa ntazaciye ikintu cyose ntago ikintu cyose udafite ubuzima buzima ariko inzozi zaciye nyine ku ruhande rumwe nago nabura gushima imana ari ku rundi uyu mwaka donda ukandagiye ntuzanagaruka muri filime ni sawa ariko ahandi yeye mbega umwaka we umwaka ukwiriza mu rugo bigapfa koko umwaka watumye abapapa banywa igikoma uwo mwaka urawuzi uyu wa warakimuhaye aya reka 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 ntabwo mvuze umugabo wanjye ariko abapapa mukubisa gakoma ko reka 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 ni tripapa kandi tripapa ninge wakanywa gada urimo uragira ngo nutaha bitaba ibibazo oya ariko na ariko abagabo muri rusange barakinyweye benshi rwose utwumve basanze kinaryo mwihanganire nyine nta kundi reka kuneranya n'umutware wanjye ariko ese so mukubisa gakoma reka reka ntacyo nta nicyo yanywa buri ka musteri ariko ajya abona aho umwana wakinywa da Anyway, muri filime rero 2020 Clapton Kibonke araguhamagara nahoze mbona ukina no muri Papa Savana se buri koko ariko hari Nyirankotsa abantu benshi bayinzima Nyirankotsa ayi nka nayo iri mu mafilime Papa Savana se buri koko yitwa Nyirankotsa The Hustle The Hustle yaruzi ya yitwa kubera iki nayo bayinzimo cyane ica kuri Flash TV ziri hit ubu ngubu
Uya nagaruka ngo ziri hiti nubundi zo bari banzimo ariko Rufonsina yaje nyine izina ryabaye big eh ivuga iti yaje ifunika warushye kera ariko none confirm eh naga ari confirm neza nago navuga ko ndagezeyo ndacyakora cyane cyo bonka guhamagara bwa mbere akubwira ati ndashaka ko Rufonsina ndashaka cyo giye ntago yari Rufonsina agwamagara ko gati Sandrine ndashaka kuza ukankina muri filme umvaga akakubwira tujye gukina witwa Rufonsina uzabukina ibingibi nkavuze utari ko kibonawe ko oya ubwo ukuntu reka ndake kumeniba cha warimbi ukuntu mwahuye akamenya kuzi n'ikigoyi oya nago nago ibyo yarabizi kuko Clapton kwahuriye muri Seburikoko yaranze nyine muri Seburikoko ndi umukinnyi ariko atazi ko mvuga ikigoyi rero ururimi rw'ikigoyi na gatekerezo namugejejeho nawe ngo warumuhaye niko yambwiye naramubwiye ati se ko mbona Rufonsina ari umuntu w'umunyacyaro gutya na gutya byiza suko yakoresha noneho uru rurimi aravuga ati wumva ubishoboye soke wabikora gira n'amahirwe ndabikora bicamo ndiri hitikuna hitukumfirira uriya wihaye akazi ko nta wundi waza kugusimba oya yanaboneka nta muntu kamara muri filime buriye nta muntu kamara yaboneka nose ninge gusa feruje se ni yakoresha gurgo rurimi kandi abakurikirana umuturanyi hajemo nabandi bakoresha nkuru rurimi harimo na nange kubana mama wawe hari oya kandi baba feruje se bari mama wawe buriye bari mama wanjye ndera bari mama wakure yarakuririye indama indama zanjye yaraziteye iginyo Yuri mu rugo uri kureba iriya filime ntujya wicara ukavuga utakose koko umuntu uzi Sandrine n'umuntu uzi Rufonsina arabona bihura ntabwo bihura ntabwo bihura pe ariko nyine ndabikunda cyane kuko iyo ndi kuyireba ngenda mbona nyine aho bitari kugenda neza bikamfasha nkavuga ngo ubutanza bigenza gutya na gutya biramfasha cyane mutware wawe rero akireba Rufonsina yayibonye uratashye wenda simvuze igihe wari waramubwiye ko ugiye gukina muri filime ntacyo ariko uratashye noneho yayiboneye yabonye Rufonsina yabashije kumirwa icyumba byari bimeze kuki se bitaba muri salo nako muri salo muri salo na salo se si icyumba mu cyumba cy'uruganiriro basi oya muri salo byari bimeze bite muganira yabashije kumirwa gide yabonye umugore we byafashe indini nera aza ati ni njye washatse ko yarumiwe usibye ko nanabimushimira cyane umutware wanjye yubaha akazi kanjye kandi ndanabimukundira buri munsi niwe utuma nkorana imbaraga ntago wenda undi mugabo ashobora kubibona akavuga ati urikunsebya bitewe n'imyambarire bitewe n'ibintu uba wikora kuko Rufonsina ubona rimwe na rimwe hari utunakora tw'utugoryi twinshi cyane rero we yarambwiye ati kabisa ubirimo neza ko haje akubwiye ati ubirimo neza kuraje ni umuntu uba muri creative industry ni umuntu uva mu bintu by'umutware wawe ntabwo mvuze ngo tugire ikiganiro umutware wawe ariko nayo reka mugarukeho ni umuntu uba mu bintu by'imyidagaduro ku buryo abyumva abifeeling ntabwo navuga ngo abibamo cyane ariko akazi akora karabisatira ariko ntabwo ntabwo nabikubwiye ku ruhande nyongorera ariko nabari abantu ntibari bubyuma uhita ubivuga ntabyo mvuga ndabikubwira nyuma gusa biri hafi ya biri hafi niyo mpamvu nabyumva cyane ubanza rero kwa biri hafi ari nayo nzira yamworoheye guhura nawe nase kujya kumena amabanga y'urugo ndimo ndagerageza ntago ari ay'urugo ni umusingi aya ibyo tubireke kuko twahuye ni ibanga kuki wabigira ibanga Zema numva experience y'ubuzima noneho y'urugo yabaye successful. Ibiti bibiri. Aho twakundaga kunyura. Aho niho twagize turahuri. Y'ibiti. Experience ubundi y'urukundo rwabaye successful. Nkunda kuyiganiriza abantu. Siritu nkuriya mukobwa uri kuri kamera ubona. Kuri uyu mubona. Shwe. Kuriya mukobwa ni mwiza kweri. Arataha kisi. Uriya mukobwa nahinduye nizanira umusore ubwo se buriya urareba uriya mukobwa aratwika ahubwo iyo uri gukoresha nk'abatipe y'interview ubundi baba basubiza neza
cyangwa basubiza gitababaje nabonaga kibonke byanze naho ngana ndabwira mama neragahita kare kare kubeshye bosi wanje ishipo ntakireba eh yarashimye yarakwaga okay mama nera buriya nyina bayarakoza akazi aha muti okay tuganira ubundi mutware mwahuye gute bifite aho bihuriye na filime mwahuriye nko muri filime kare kare kuko nanu mbwazi kine eh uko twawe ni ibanga ko mwahuye ni ibanga ikiza nuko mumaranye imyaka ndwi eh nicyo kintu wamukundi ariko uvuga utundi uyo musore ntabwo tumuzi uriya musore njyewe nkimubona bwa mbere nkabona ameze gutya njyewe ubundi cya mbere ntabwo nkunda umuntu wiyemera abandi abatipe benshi bagira ibintu byo kwiyemera gushaka kukwiyereka iyo muye bwa mbere uko batari ariko ntago mutatse cyane nta nubwo mvuze abandi batipe ngo ni bateye gutya na gutya ariko ndi kuvuga wanjye njyewe umugabo wanjye namukundiye ko atiyemera ko aca bugufi kandi uko ari arabikwereka ntago abiguhisha arabikwereka ntago abiguhisha bintu bimeze neza ikiganiro cyaryoshye koko hari ukuntu ibintu biba bimeze freshe wahoze umbwira uti mbana na mama wanjye nakubwiye ko uyu munsi tugomba kuganira nkabimenya wahoze umbwira uti mama wanjye wakomeje kuvuga mama wanjye cyangwa se umubyeyi wanjye papa wawe papa wanjye wanjye gute nyine amakuru ye tumutukanirira ese papa je mute ese ko atubwiye umubyeyi umwe kandi tuzi nyine ndi nakubwiye watumaga ngira imbaraga ukomeza sinema ntago yarakiriho oya ariho tutamumenshi utamuha credit gituma twumva umwe reka mvuge okay ababyeyi banjye cya papa wawe yaravuga ati ibyo bintu ubundi nibi aya abamubeshye nubwo ntacyo nubwo atagushyigikiye nta nicyo wabanje kunteranya n'umutware ugeze kuri papa papa niwe akunteranye urabizi ndakwemera fata peace yimanukire musaza good ngayo nguko nagombaga kubanza kumenya yahoze avuga umubyeyi nari ntangiye kwibaza niba nta wundi afite ndamufite nyine ubwo mpamvu umuntu abavuga mama nuko buriya njyewe rero si ntabwo navuga wenda ubundi bakunze kuvuga ngo wenda ngo abakobwa n'aba papa wabo ariko buriya mfite ukuntu ndi inshuti na mama cyane cyane ku buryo ikintu cyose nyimubwira hanyuma rero muvuka muri banga turi bane niwe mukuru oya ndi bucura niwe muto ubwo bareba Rufonsina muhita mumenya aho biva niwe muto ikigoyi rero cyaje gute ni mu rugo ni kugise cyane muri biriya bice iya ni Rubavu niwe wavukiye niwe wakuriye ntabwo ariwe navukiye ariko iyo kavukire iwacu nyine ni Rubavu kwa papa nyine nubwo navuga ko nakuriye kubera ko navuye kera cyane nabwo nkiri umwana nabwo ujya kumbaza ati ryari ntabwo iby'imyaka se njye mbere ntabyo mvuze gusa amenya ko navuye kera amenya ntaramenya no kuvuga utaramenya kuvuga ikigoyi wagiye ukiga bugahoro gahoro mfasha imitwe se ni ugushaka amaramu none nawe bashyira hariya nk'amadolari reka igishinwa utakivuga utaranahabaye urimo urakina muri filime zikomeye hano mu rwanda ari seburikoko nk'uko wabivuze papa savanisti ni tv siri cyangwa se ni siri ica kuri yutube harimo umuturanyi harimo de haso ya rosine bisobanuye iki kuri wowe imyaka cumi n'umwe y'imvune mu kazi ka filime ubanza ari umusaruro cyane urabyivugiye ni umusaruro arega iyo umuntu akora ndashaka indamu z'ako kanya agakora azi icyo ashaka wirinda inyungu nyine z'ako kanya bituma ugira imbaraga mu byo ukora kandi bisitaza umuntu agenda ahura nabyo nibyo bituma agira imbaraga rero mbifata njyewe nk'ikintu gikomeye kuri njye kuba mbasha kuba nakina muri filime zikunzwe hano mu rwanda biramfasha cyane kandi bigatuma numva ko nkwiye gukora cyane no kurenza uko babibona kankwanzu wakujyanye muri filime umunsi wa mbere bwa mbere ujya ukiri n'umwana yakubonye uyu munsi biramushimisha cyane yamuganira egoko si ubwo urumva twaba tutaganira ujya ubimwibutsa ndanabimwubahira cyane mba numva ntazi ikintu runaka namugororera usibye imana yonyine yo mu ijuru niyo ihemba umuntu ikamuha ibyishimo birenze ibyo njye namuha
kubera ko niwe fondation y'ibyanjye byose kuri ubu. Ah hari giye kigera mu buzima umuntu akavuga ati mbivuyemo. Bundi si bimariye iki si byo kuntesha umwanya si byo kumvuna hari giye cyageze uravuga uti filime ewana. Ndarambiwe. Eh nago icyo giye cyabura. Cyabaye? Eh cyabayeho ndabyibuka mfite umwana nk'amezi 9 gutyo umwaka. Najyaga mugendana gukina Uganda kandi umwana wanjye yavukanye ikibazo nyine cy'amaguru yambaraga sima noneho stress z'umwana wenda ari nko kurira ahantu kure ibintu nk'ibyo ah nabwo asubundi wabivamo ariko nanone kuko mbikunda nkongera nyine nkikaruma nkakomeza akazi kuri murayibuka mwaki wagiye gukina ni nyinshi twakiniraga yo uwo mu papa bita witwa Jean Paul abantu benshi baramuzi yakundaga gukorera filime we iriya oya nagare we yabaga we niho yakundaga gukorera ah bikakubera imvuno kavuga kuti numva nabivamo ako nanone ari ni gihe cyageze wabigeze kongiye utarije ningingaga umuntu barukanyuza ariko hari umuntu wakunyujijemo rimwe itararihita ryaka ni iyihe filime wanyuzemo kabona abantu bose bese baguhanga amazi nago navuga ngo nimwe kubera ko kugira Alphonsine arize hari n'ibindi zina abantu benshi banzi Betty iyo filme twa nyirango tsatsinzwe ndashaka kutayizi ariko ni zina Betty naryo abantu benshi baramenye noneho Alphonsine biza ari ibindi shasi ahiye ko hadasha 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 giruti hadasha hadasha Je ne sais pas si tu es là. Okay, well twikomereze. Muri filime umuturanyi rero bimeze bite. Gahunda zimeze gute ubona ibintu bizaca byaciyemo noneho? Eh biracamo cyane. Cyane kandi abakunzi b'umuturanyi turi kubategurira ibintu ni show. Ni show. Umva. Giza cyane. Nago mvuge ngo ndabafite, turabafite mu muturanyi. Uzarebe. Ariko menye utaje unayireba ndagufa. Nese ntamba nzizariwe. Zarariwe nyine. Naza bazi mute. Nese wari wagaruka I Kigali? Ntago ndagaruka. Kiri mu cyaro ndacyaho bagira kandi wagiye wambaye ya ngutiya wagiye wavuyeho wambaye ntagenda urabona muganga atarankoranye muganga yagukuje wallahi abakobwa bo mu mugi ingumi zo mu mugi zirakaze da ingumi zo mu mugi reba iri hanzobeye urufotsina n'ingutiya zagaruka byararanye ntago mbizi rwose mba mbona njye bitazanakunda buri arashaka kuguhano he Eh, Alphonsine umanza ariyo role muri kariyeri yawe ikuryohe ukina wumva uri proud kuko ni nawe wayihitiyemo ntabwo nayihitiyemo icyo nihitiyemo ni rura rurimi rero Alphonsine buriya ibyo ubona byose imyambarire ye ibi bintu byose akora n'ubundi byari byanditse muri script ikintu nihitiyemo ni imivugire ubanza ariyo role ikuryoheye noneho avuga uti enfin en tout cas vraiment donc ni na fry san Nago navuga ngo nge role zose nkora nzikora nzikunze hari akandi kazi ukora uvuga uti wenda mbivanga no gukina filime cyangwa gukina filime niko kazi kawe ka buri munsi oya ntabwo ari byo byonyine nkora ndi n'umutayeri ndadoda umideri urayihanga ndadoda aka gashati nako yihangiye ibi ntabwo ari made in Rwanda ntabwo ari njye wabyikoreye ariko ndanadoda na mbere nakoreraga muri atelier ariko kwera kubihuza n'akazi bisigaye bingora cyane ariko iyo mfite nk'abakiriya nyine abakiriya banjye yumaye nyine nk'akazi ndagakora ubu
ushobora nko kunkorera agapantaro n'agashati fresh nkaza nkahita mvuga ngo mina fry sa ntuka ntuka kuri bonane nkaba meze neza ukaryo nari zeri genomi ramuko chama ariko ubundi kucyo kokoga beza abajye nyuma ya kamera ariko koko kwa icyakanya gato umukobwa ndashaka kuzamuzana kuri kamera munsi ako bantu bose baro munsa ndanivumbera nk'iyo nzamushyire kuri kamera abanyarwanda ntago muzi ibyo ndi kureba imbere yanjye rufonsi narahatwitse koko eke twakomeje kudoda no gukina filime niko kazi ke ka buri munsi oya nkora na makeup rimwe na rimwe ariko muri filime nago nabyize ariko kuko nakundaga kubikora abantu bakambira ati ibi bintu ushobora kubyize cyangwa ukabikomeza byacamo njya mbikora rimwe na rimwe makeup kudoda no gukina filime niyo myuga yawe leta y'imanuki Daniel Manuki yawe yabonye rimwe na rimwe ari hese ashako yabuze corona atuma nabona ka umva none ikibabaje ni nk'uko nandi kwivugishwa ngo uyu mwaka none 2020 ari wikaza none ari funika ku izina rya Yesu ubutumwa ku bakunzi ba Alphonse na ubutumwa ku bantu bagukunda muri filime by'umwihariko by the way unabarangira udodera numuntu ufite nk'ubukwe akeneye umuntu umukora makeup ashaka ko Alphonse nari wa mukora makeup kubera ko ni ikintu cyiza nshobora kuba ndi umufana wawe ndamu afite ubukwe nkahita mbwira nzazana Alphonse na gukora makeup umuntu ari guseka avuga ati ndibutse indama ubwo nyine na mu butumwa uhita unabarangiraho bagukora kugira akazi kagende neza kugira akazi kagende neza uramutse ukeneye Alphonse kagufasha kimwe muri ibyo wumvishe mbasha wansanga kuri IG yanjye Instagram yanjye nkoresha Alphonse gutyo none Alphonse gutyo mu kinyarwanda ko ya mu kinyarwanda ntago ari Alphonse ruru Alphonse gutyo byumva mu kinyarwanda then ukanyandikira ndagusubiza nyine ubundi ibindi tukabidiringa kandi by'abasore mwumvishe ko yubatse mugabanye cyane ndubatse atagiruza yivuye narashimye okay, ubutumwa ku bakunzi bawe noneho rero. Eh, n'icyambere ndabashimira cyane. Nago bahwema nyine kudukurikira, turabibona cyane cyane no muri comments. Ariko muri rusange abakunzi b'umuturanyi bakomeza badushyigikire, bakore share, like, comments biradufasha cyane kuko nibo dukorera badahari nta kintu twakora. Wakoze cyane Alphonse. Namwe mwakoze kutwakira.